Urakoze cyane, afande. Murarwanya itegeko, murarwanya itegeko. Afande, reka kuvuga ngo turarwanya itegeko, utanatwangisha n'abaturage. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko. Kandi afande, reka twumvikane. Afande, ntabwo turi mu kurwanya itegeko. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko, witubeshyera. Dutega amatwi natwe tuvugishe ukuri. Afande, tuguhamagaye kugira ngo tuganire. Itegeko ahubwo ni mwebwe muri mu kuryica itegeko, ibyapa bya 60. Iryo tegeko ubu barisomye mu gitondo, ryigisha abaturage. Ni naryo twababwiye. Kwigisha abaturage. Afande, reka, afande, witubeshyera. Afande, witubeshyera, reka twumvikane. Urimo kubigisha road safety. Yes, nibyo tubabwira. Gute kandi utabasomera itegeko uburyo bugomba kugenda? Wampaye umwanya ko ibyo uvuze ari byo navuze. Niba utangiye ikiganiro ntiwigishe abaturage itegeko. Ariko se afande, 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 afande! Urimo kuyobya abaturage. Afande, uranshinja kuyobya abaturage. Wowe wakwishinje kubwira abantu ko batagomba kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali.